Yezu Kristo akuzwe. Hamwe na Bikira Mariya umubyeyi wanjye n'uwawe muri Yezu Kristo, ndagushuhuje. Yezu Kristo akuzwe. Uyu munsi turahimbaza ukwigira umuntu kwa Jambo mu nda ya Bikira Mariya, cyangwa se Bikira Mariya abwirwa na Marayika Gaburiyeli mutagatifu ko azabyara umwana w'Imana azita Yezu. Ni umunsi mukuru rero ukomeye cyane, nubwo uyu munsi muri Kiliziya nta birori biri bukorwe ahenshi, nyamara nta wamenya ahari ubanza turi bubikora n'ukwemera kurushaho. Sinzi niba umwanya nk'uyu nari kuwubona iyo mba ndi mu mirimo nari nsanzwe nkora, ariko nyamara Roho Mutagatifu aduhaye aka kanya kugira ngo Bikira Mariya aduherekeze, aduhe guhura na Yesu no kumwakira uko yamwakiriye. Nitwa Padiri Jeremy Habyarimana. Hano ni mu mujyi wa Madrid mu gihugu cya Espagne. Ubu ngubu gifite intambara ikomeye yo guhangana na coronavirus COVID-19. Muri rusange ubuzima burasa n'ubwahagaze, harakora ibintu bikeya, ariko ibyo byiturangaza. Nanjye sindi n'umunyamakuru, gusa ndagira ngo twirebere Bikira Mariya nyina wa Yesu. Yesu. Duhe kumenya Bikira Mariya uwo ari we. Ese wari uzi ko nta muntu uzi Bikira Mariya uwo ari we by'ukuri usibye Yesu? Hari abantu birata ko bamenye Yesu bakamaramaza, bamwe bavuga Yesu, ariko Bikira Mariya akaba ntacyo avuze mu buzima bwabo. Ubu ngubu nibabona iyi video mfite ishusho ya Bikira Mariya gutya, reka n'inyigisho zanjye ntibazongera kuzumva, bavuga bati reka bariya abantu basenga amashusho ni abanyamashitani. Iyi shusho ya Bikira Mariya nyifite hano, ntabwo ari Bikira Mariya ubwe, ariko nzi neza ko njyewe imfasha kwegereza umutima wanjye Bikira Mariya nyirizina, mu kubaha iyi shusho atari ukuyisenga, akaba ari ikimenyetso cy'uko nawe ubwe nyirizina mwubashye, ariko cyane cyane nubashye Yezu Kristo yatubyariye, Imana Data yamuhisemo, na Roho Mutagatifu yamusendereye. Reka twikomereze rero, twebwe Abakirisitu Gatolika. Ariko ubonye bose bamenye Bikira Mariya? Mbabwiza ukuri, Bikira Mariya ni ibanga rikomeye. Niba ushaka kumenya byinshi kuri we, uzasoma ibitabo by'umutagatifu witwa Ludovico Maria wa Montfort. Uzirikane mbere yo gushaka kurwanya ubutazi, kuko hari abantu nyine bamurwanya ariko kubera ko batamuzi. Yezu Kristo niwe umuzi, uzamubaza uwo uri we. Ariko Yezu ko naguhisemo ukaba uri umutegetsi n'umukiza wanjye, nta wundi nkunda atari wowe. Buriya Bikira Mariya amaze iki? Bikira Mariya amaze iki? Hari icyo yamarira buriya? Ariko se Yezu byonyine akubwiye ati ni mama wanjye, ibyo ntibyaba biguhagije? Umubyeyi Bikira Mariya rero udufashe, udusabire Roho Mutagatifu atumanukireho kano kanya, maze ibigiye kuvugwa muri iki kiganiro ntazi iminota kiri bumare, wowe ubwawe uyigene. Sinzi n'abari bucyumva bari bo cyangwa n'abazacyumva, ariko
biba umwanya rwose wo gusenderezwa urukundo tugomba kukugirira mubyeyi Bikira Mariya, kugira ngo Yezu akuzwe muri twe, tube kuko abana ba Data uhoraho kandi dusendere Roho Mutagatifu. Reka rero bavandimwe, duhamagare Roho Mutagatifu babasendereye Bikira Mariya kuri wa munsi, maze uwo Roho Mutagatifu aduhe ingabire yo kwiyambaza Bikira Mariya by'ukuri, kuko hari abantu benshi badafite iyo ngabire kandi bayibonye bakataza mu by'ubutagatifu, ariko mu by'ukuri batazigera barenga umutaru kubera ko batamenye nyina wa Jambo wari we. Ubu Yezu yeretse Yohani ku musaraba ati dore nyoko cyangwa se dore mama wawe, tubivuze mu magambo meza kurushaho y'iki gihe, dore umubyeyi wawe, ariko ibyo ngibyo biri muri rusange, dore mama wawe, uyu ni mama, arakubyaye kandi azakomeza kubyara, azakurera. Uyu munsi Yezu nawe aramuguha kandi aramukwereka. Reka rero kwirata ngo twebwe ngo Yezu turamuzi ngo duhita tujyayo, ariko si we ko atahise aza kuri twe, yamunyuzeho. Wowe urinde kugira ngo usuzugure nyina wa Yezu, urinde koko. Reka rero Roho Mutagatifu tumuhamagare mu izina rya Yezu, twisunze Bikira Mariya, maze twese aduhe iyo ngabire, cyane cyane aze yivugire atuganirize kano kanya, tuvuga kuri Bikira Mariya kuri uyu munsi mukuru mu izina rya Nyagasani Yezu. Nkuko mubizi Roho Mutagatifu avuga indimi zose, abo ngabo baririmba ibyo baravuga Icyesipanyolo, ariko twe turaririmba mu Kinyarwanda, nubwo inanga yabo iduherekeza. Roho Mutagatifu rero namanuke maze yivugire kano kanya. Bavandimwe, umubyeyi Bikira Mariya amasengesho ye aduherekeze, maze dushobore rwose kwishimira kumumenya kurushaho, kuva uyu munsi tugendane nawe ku buryo bukomeye. Reka dusome ivanjiri ya none, maze izina rya Yezu ryinjire mu matwi yacu
nk'uko ryinjiye muri Bikira Mariya rigahindura ubuzima bwe n'amateka ye, igihe marayika Gaburiyeli mutagatifu amumenyesha ibyerekeye Yezu nuko yagombaga kumubyara. Ni mu Ivanjiri ya Mutagatifu Luka umutwe wa mbere umurongo wa 26 kugera ku wa 38. Hahise amezi 6 marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mujyi wo mu Galileya witwa Nazareti ku mukobwa w'isugi wari warasabwe n'umusore witwa Yosefu wo mu muryango wa Dawudi. Uwo mukobwa yitwaga Mariya. Marayikazi wabo aramubwira ati ndakuramutsa mutoni w'Imana, Nyagasani ari kumwe nawe. Yumvise ayo magambo arikanga yibaza icyo ndemutso ivuga. Marayika aramubwira ati wigira ubwoba Mariya, kuko wagize ubutoni ku Mana. Dore ugiye gusama inda ukazabyara umuhungu, maze ukazamwita izina rya Yezu. Azaba umuntu ukomeye kandi bazamwita mwene Nyirijuru. Nyagasani Imana azamwegurira ingoma ya se Dawudi, azategeka umuryango we wa Yakobo ubuziraherezo, ingoma ye ntizashira. Nuko Mariya abwira marayika ati ibyo bizashoboka bite kandi nta mugabo mfite? Marayika aramusubiza ati Roho Mutagatifu azakumanukiraho, maze ububasha bwa Nyirijuru bukubundikire mu gicucu cye. Ndetse ugiye kuvuka azaba intungane kandi azitwa umwana w'Imana. Dore Elizabeti mwene wanyu nawe yasamiye mu zabukuru, uku kwezi ni ukwa 6, kandi ubundi yitwaga ingumba, kuko nta kinanira Imana. Mariya aravuga ati ndumuja wa Nyagasani, byose bimbeho nk'uko bivuze. Nuko marayika musigaho aragenda. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Yezu Kristo akozwe. Wumvise iki se? Njye rero uyu munsi mu gusoma Ivanjiri hari amagambo cyangwa amazina yinjiye mu matwi yanjye, numva ko agomba gusohoka no ku rurimi rwanjye uyu munsi. Nyabwira abashobora kuyumva bose ubutumwa Mariya yumvise. Abavugwa ni bande? Ninde uvugwa mbere na mbere? Mbere na mbere havuga uwo babwira. Ariko hari n'abamuri iruhande. Aho atuye Nazareti, iryo naryo ni izina. Uwo fiancé we uko bivugwa, uwo bateganyaga gushyingirwa, Yosefu. Noneho ariko izina ku bandi bose baravuga ati yitwaga Mariya, yitwaga, ariko bageze kuri uzamuha izina. Kuri Yezu bakavuga izina, uzamwita izina rya Yezu. Ntabwo uzamwita Yezu gusa. Bese nko gutsindagira kurushaho ibyerekeranye n'ububasha iryo zina Yezu rifite, barivuga ko ari izina umuntu ahawe itegeko Mariya ryo kuzamuha izina rya Yezu, kuzamwita izina rya Yezu. Mariya yumvise urwo rugamba rukomeye, ati ese bizashoboka bite nibwo havuzwe irindi zina? Roho Mutagatifu azakumanukiraho.
dushobora rero kano kanya kuzirikana kuri Mariya ubwe, kuri Yezu se, cyangwa se kuri Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu ubwe yigenere. Ariko njyewe kuri uyu munsi nkurikije itegeko Mariya yahawe kano kanya, ndumva twavuga izina rya Yezu. Uzamwita izina rya Yezu. Mbere na mbere katuzirikanaho, maze ukazamwita izina rya Yezu. Iryo tegeko Mariya yahawe abakristo twese twararihawe, kubera ko Pawulo intumwa yabyumvise akavuga ati nta rindi zina twahawe. Cyane cya Petero intumwa mu byakozwe n'intumwa umutwe wa 4 umurongo wa 10 kugera ku 12, kuko nta rindi zina isi yahawe kugira ngo ushobore gukira usibye izina rya Yezu. Cyane cyane umurongo wa 12, ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 4 umurongo wa 12, izina rya Yezu. Bikaba rero nta wundi dukesha umukiro, nta wundi usibye we Yezu. Kuko kwisi nta rindi zina abantu bahawe ngo abe ariryo turongera mu burokorwe. Nta rindi zina, nta rindi zina, nta rindi zina usibye izina rya Yezu. Nta rindi twahawe. None rero muri ibi bihe abantu barimo bariyambaza irihe zina? Abantu barimo barahamagara nde? Muri iki gihe barimo bariyambaza nde? Ninde barimo gutabaza? Muri iki gihe abantu benshi bugarijwe n'icyorezo cya coronavirus COVID-19. Izina ndimo guhamagara ni irihe? Iyo najyaga nigisha abantu izina rya Yezu, nageraga nkaho nkavuga ati, nkabaza abantu, Yesu urashaka gukira indwara yawe, ninde uzayigukiza? Ati ni Yezu. Urashaka gukingirwa amashitani, uzayakingirwa nande? Na Yezu. Urashaka gukingirwa no kurindwa cyangwa se gukizwa niba warangije kuyandura coronavirus COVID-19, ninde uzayigukingira, ninde uzayigukiza, ninde uzayikurinda? Ni Yezu. Byose ni Yezu, ni Yezu, ni Yezu. Iryo zina rya Yezu nurisubiramo mu rugo iwawe ukaryiyambaza inshuro nyinshi ukamuhamagara, ntacyo uzaba. Urabyumva? Kandi icyo waba cyose kizakubera cyiza. Kuko Yezu Kristo afite ububasha bwo guhindura amanjwe yacu nk'ikintu gikomeye, ibyago byacu mu ihirwe. Yezu Kristo wapfuye akazuka. Izina rero rya Nyagasani Yezu rigomba kwirangirira ku rurimi rw'abantu bose bitwa ngo baramwemera. Nyamara muri iyi minsi siko bimeze. Tuvugisha ukuri, tuvugisha ukuri. Kubera ko iryo zina nubwo ryabwiwe Bikira Mariya, hakaba hari n'abandi baribwiwe bakaryumva, ariko hari abandi baribwirwa ntibumve, cyangwa se hari abandi batigeze baribwirwa. Kuko Pawulo intumwa avuga ati, kugira ngo abantu bose nibamara kumva izina rya Yezu, mwisi mwijuru n'ikuzimu bose bapfukame, kandi indimi zose zamamaze ko Yezu Kristo ari Nyagasani, bihesha Imana se ikuzo. Abanyafilipi umutwe wa 2 umurongo wa 9 kugera ku wa 12. None se iryo zina rya Yezu wewe wararyumvise? Kibavuze Yezu urumva? Ntarega Yezu turamuzi, witonde, kuko ibyo amashitani niyo abivuga. Ariko amashitani ntavuga ngo Yezu aramuzi, oya, ntavuga Yezu. Erega turamuzi, erega turamuzi. Hari umuntu nyine wari urimo arwana n'amashitani, nuko abantu bamusengeraga baramubwira bati, vuga Yezu.
izina amashitani apfukamira vuga Yezu, aho kugira ngo avuge Yezu zikajya zimuvugiramo zivuga erega turamuzi, erega turamuzi, erega turamuzi. Ni bangahe bavuga ngo bazi Yezu ariko ntibamuvuge? Niba kandi ari Yezu ni Yezu, ntabwo izina ryawe ari iry'undi. Niba bahamagaye undi n'undi ntabwo ari wowe. Niba rero na Yezu ari Yezu ni Yezu, uzamwita izina rya Yezu. Abanditse ivanjiri bose baravuga ivanjiri y'umwami wacu Yezu Kristo, bakavuga n'uwayanditse ni izina rye bakarivuga, umwami wacu Yezu Kristo. Ntabwo bavuga ngo ivanjiri y'umwami wacu. Umwami wacu twamenya rinde ko hari babami benshi, twamenya rinde? Nuko rero ni ivanjiri y'umwami wacu Yezu Kristo. Muri urwo rwego rero ntabwo umuntu agomba kuvuga ngo Nyagasani, ngo Nyagasani, ngo rwose ngo Nyagasani arabizi. Uwo Nyagasani niba ari Yezu, kuko ninkubaza ngo ese uwo Nyagasani uvuze nini, ngo ntumuzi se ngo ni Yezu, ubundi se kutamuvuze urabuzwa n'iki kumuvuga? Ninde wakwatse uburenganzira bwo kuvuga izina rya Yezu? Kugeza igihe nyine wowe buri gihe wivugira Nyagasani, Nyagasani arabizi. Buriya rero Nyagasani, Pawulo intumwa ariko gusubize kubyerekeranye n'ibyo ngibyo byo kwivugira gusa ngo Nyagasani, Nyagasani, aho kugira ngo uwo Nyagasani uvuge izina rye. Mwibaro ya mbere y'Abanyakorinti umutwe wa 12 umurongo wa 1 kugera ku wa 3, Pawulo intumwa ati, bavandimwe sinshaka ko mubinjishi, oya sinshaka ko mubinjishi mu byerekeye ingabire za Roho. Mwibuka ko igihe mwari mutarayoboka Imana mwagendaga mutwawe n'ibigirwamana bijunjamye. Niyo mpamvu mbamenyesha ko nta ubwirizwa na Roho w'Imana ngo agira ati Yezu arakabikivumwe, nk'uko nta wavuga ngo Yezu ni Nyagasani atabibwirijwe na Roho Mutagatifu. Atabibwirijwe na Roho Mutagatifu. Ubwo rero ntibitangaje kuba wowe wivugira ngo Nyagasani, Nyagasani, ukumva wabirangije. Nuko Roho Mutagatifu mutagendana, nuko takurimo. Tujya tuvugisha ukuri. Aramutse akurimo ntabwo yakwihanganira ko uvuga ngo Nyagasani gusa. Uwo Nyagasani utavuze uwo ari we, iryo zina yarisohora byanze bikunze mu kanwa kawe, maze ukavuga uti Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu. Ni ngombwa rero ko iryo zina rivugwa bavandimwe. Iryo zina rya Yezu rivugwe ku rurimi rwacu. Yezu Kristo izina rye ryirangire mu kanwa kacu. Nuko nanone Pawulo intumwa agakomeza agira ati, Manyaroma, kuko niba ushaka gukira nta wundi uzagukiza ni Yezu. Niba kandi udashaka gukira ibyo birakureba, ariko ndakwifuriza ko wararikira uwo mukiro. Niba unashaka gukira iyi ndwara cyangwa ibindi bibazo ufite uzabikizwa nande se? Ni Yezu nta wundi. Abapfumu bikubeye nabo batazi ko ejo bazaba bakiriho. N'abandi bantu bose abo bigira ibihangange bo kuri iyi si bose ni ubusa imbere ya Yezu Kristo. Wenda ntibabizi, ariko Yezu Kristo azabafashe babimenye. Nkuko Pawulo intumwa ati, iyi mibiri yacu ya gitinde twese se ninde utarimo guhunga coronavirus COVID-19? Ninde se? Hari umuntu se wifite ububasha bwo kuyitsinda ngo nuko afite amamiliyoni, ngo nuko afite ububasha ubu n'ubu? Nta n'umwe. Urabyumva? Niyo mpamvu nyine izina rya Yezu twese ari ryo ridukingira. Twese turi ubusa, twese turi ubusa uhereye kuri njye. Pawulo intumwa rero atugira inama zo kwisunga nyiri izina risumba yandi, izina ry'umutamenwa, izina rimena byose. Umuriro ugurumana utwika ingoma za Sekibi zose, izina rya Yezu. Icyuma gica ingoyi zose, urutare rutamenwa rutayega, Yezu, Yezu. Pawulo intumwa rero yandikira Abanyaroma mu mutwe wa 10 agira ati,
umurongo wa 9 n'uwa 10. Kuko niba wamamarisha umunwa wawe, atari uwundi, niba wamamarisha umunwa wawe ko Kristo ari nyagasani, kandi ukemera mu mutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfuye, uzarokorwa. Urabyumva? Uzarokorwa. Nuko rero umuntu yemera n'umutima bikamuha ubutungane, yakwamamarisha umunwa bikamuha uburokorwe. Manyaro mu mutwe wa 10 umurongo wa 9 n'uwa 10. Urashaka kurokorwa indwara ya coronavirus COVID-19, iyambaze Yesu ntwikiriza izina ryawe, nyambika amaraso yawe matagatifu Yesu, mpisha mu bikomera byawe Yesu, ndindisha umusaraba wawe Yesu, umusaraba wa Yesu, umutima mutagatifu wa Yesu, maze uzarebe Yesu. None rero ntabwo bihagije kuvuga ngo uremera mu mutima wawe, ngo rega twese ngo Yesu ngo turamwemera, niba utamwamamaza ntacyo bizakumarira. Ni nkaho undi ufite isitimu mu mufuka mu gihe cy'umwijima kandi akaba atari mu kuyicana, arimo agenda ahantu habi. Cyangwa se uriye ufite amatara y'imodoka mazima agenda mu mwijima yayajimije kandi arimo yihuta. Yesu Kristo ni urumuri, kandi nk'uko yatubwiye ati ntawe ucanira urumuri kurushyira munsi y'urutara. Urumva? Wowe wibeshya ngo wa Yesu turamuzeraga nubwo tutamuvuga, urwo rumuri ruri munsi y'urutara rwarazimye. Ngaho cana rero. Kuri uyu munsi wa Bikira Mariya abwira ko azabyara Yesu, cana akanwa kawe kake umuriro. Uwo muriro ni izina rya Yesu. Ni Yesu. Nyagasani Yesu. Nkuko Nyagasani Yesu rero yatubwiye, yati ninjye nzira, ukuri n'ubugingo, ntawe ugera kuri Data atanyuzeho. Ninde se? Ntawe. Aho ngaho ni muri Yohani umutwe wa 14 umurongo wa 6 kugera ku wa 14. Cyangwa se ati izina ntawe uzi Data uwari we keretse Mwana, nta n'uzi Mwana uwari we keretse Data. N'uwo Mwana ashatse kubihishurira. Yesu Kristo duhuye nawe tuti Nyagasani Yesu, aruhuka tugejeje kuri si, tugatangira kumenya ko Imana atari Imana gusa, ahubwo ari Papa. Abo ngabo babizi ni bangahe? Yewe Imana izadufashe, ariko se ibyo Yesu yakwigishije byose wabishyize he? Naho wabijugunye he koko? Nimusenga mujye muvuga muti dawe, naho we igihe cyose ukavuga mana gusa, mana. Ntuzi no kumenya ko ibidasabwe byose mu izina rya Yesu bitamugeraho. Nibura ngo uvuge mana ku bwa Yesu Kristo umwami wacu, icyo gihe urasenga neza. Nubwo atari iyo nama nakugira, cyo nagusenga uvuga uti dawe Mana ishobora byose, ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Icyo gihe Roho Mutagatifu yuzuye isengesho ryawe. Atari kugira ngo aritereho kashe urirangiza. Urimo kuvuga ngo ku bwa Yesu Kristo umwami wacu, kugira ngo abone guteraho kashe. Isengesho ryose rihinduza amakashe ya Roho Mutagatifu. Kugenda ukoresha amagambo Roho Mutagatifu akoresha, dawe, Mana, Data. Kuko Pawulo abitubwira mu Banyaroma 14 Mwanyaroma 18 umurongo wa 14 kugera ku wa 17, cyangwa Abanyagalati 4 kugera ku 8, ati dawe. Uwo Mutagatifu avugira mu mitima yacu avuga ati dawe mubyeyi wacu, abadata, papi, papari. Yesu Kristo rero aduha urukundo nk'urwase, atwigisha kubwira se, kuko twebwe abakristo ntabwo twemera Imana nk'iy'Abayisilamu bavuga ngo ntiyabyaye ntiyanabyawe. Imana yacu ni Data, kuko hari Mwana hakaba na Roho Mutagatifu bahuza. Twemera Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, ariko ikaba Imana imwe nzima mu batatu. Buri wese rero tugira igihe cyo guhura nawe. Iyo duhuye rero na Yesu, aruhuka gucometse na se, maze wasenga dawe uri mu ijuru ukumva arabwira so. Wakumva aho Yesu amuvuga, ukumva nawe akanyamuneza karakuzuye.
ubwo rero nyine wahuye na Yezu akavuga izina rye byanze bikunze arekeraho kuvuga ngo mana gusa iyo mana yita data cyangwa se agahita mwana cyangwa agahita roho mutagatifu ibindi yumve bitamunyuze ibyo ngibyo bimenye nugira amahirwe roho mutagatifu yakumurikiye nawe igihe kizagera wumve bigenze gutyo kuko iyo ni ingabire roho mutagatifu ni roho mutagatifu bitanga nta wundi ariko na roho mutagatifu roho mutagatifu Yezu yatumenyesheje mu ivanjiri ya none twavuze ko izina rya Yezu ryirangira uzamwita izina rya Yezu ariko nyamara bakavuga ati roho mutagatifu azagutwikira kubera ko ibyerekeranye na roho mutagatifu dufite gahunda yo kuzagenda tubivuga mu biganiro tuzagenda tugira na Yezu nabishaka buri cyumweru ku murongo roho mutagatifu azadukingurira uwo ari we wese simbitinzeho gusa hahirwa abazi kumwiyambaza bavuga bati ngwino roho mutagatifu akarushaho kubasindereza ibyishimo abantu bashobora kukwaka badashobora kukwaka cyangwa badashobora kuguha akaguha ingabire ze akaguha kurushaho kuvugana Yezu urukundo kurushaho gusenga data umubwira nk'umwana we nyirizina ntabwo ari ibintu ntabwo ari umuntu atoragura mu muhanda nta nubwo babyiga mu bitabo ntabwo ari iby'ubwenge ni ingabire roho mutagatifu atanga ku buntu kandi akayiha abashatse n'igihe ashakiye roho mutagatifu yaratumurikiye reka twongere tuzirikane ku izina rya Yezu hari abantu bagiye bagerageza kwiyambaza iryo zina barihamagara nkuko natwe turihamagare rwose tumutagire muri ibi bihe bikomeye mbere na mbere duhindure wowe wasambanaga ubana n'umugore mudasezeranye kubera iki murabona muri ibi bihe koko ari uko bigomba kugenda uriya mugore w'abandi winjiye ndagutunga rumwe nanjye eshatu zindeba nanjye ngomba kwirinda urabyumva nkirinda ubusambanyi ariko nawe buvemo urabyumva koko ukatinyuka ugata umugore wawe ukajya gusambana nta soni wowe uri umukobwa uri umusore uri iki ngo wifate kugeza igihe uzashakira uri inyamaswa se abantu bazarekeraho ryari gusebya umuremyi kwandavuza amaraso ya Yezu Kristo igihe kirageze rero wewe wabanaga n'uwo mutashyingiwe mwihutire gushyingirwa cyangwa mutandukane icyaha cy'ubusambanyi kirimo kiranukira isi cyangwa se kiranutsa isi ahubwo ntabwo bishoboka abo ngabo mwese mwabonye igihe cyo kugira ngo mujye mwasenga musome ibintu bibaha agaciro aho kugira ngo mukore ibyo mukirirwa mureba amashusho y'ubusambanyi namwe Yezu arabareba uyu munsi ayo maso murayakoresha ibiki iyo mitima yanyu murimo kuroha ntabwo mufite koko nta soni bibateye Yezu Kristo uyu munsi rero guhamagaye kuri uyu munsi amanukira mu nda ya Bikira Mariya kugira ngo nawe akumanukiremo kizongoyi ariko se gusambanya nicyo cyaha cyonyine umuntu niko wenda yibajije ashwe niba ushaka kumenya ilisiti y'ibyaha reka Pawulo intumwa tubwire uzi ko uwiyumva wese muri kimwe amenye ko agomba kubireka nicyo Bikira Mariya ashaka kuguha uyu munsi mu izina rya Yesu kugira ngo buri wese azinukwe Manyagalati 5 Kristo Yezu babambye ku musaraba umubiri wawe n'ingeso mbi n'irari mbega ibyishimo byo kubamba umubiri n'ingeso mbi n'irari ku musaraba wa Yesu mbega umunezero subwo uri mu bikigo ubwo uranezerewe ngaho mbeye naho nibereye muri Yesu ngaho rahera kudahangayitse ati kubireka byarananiye imbaraga za Yezu zagiye yari umubyeyi Bikira Mariya mubwira uti mubyeyi Bikira Mariya kuva none ndashaka kuba umwana wawe mu izina rya Yesu sinshaka kongera gusambana gutsinda kwangana n'ibindi byose ugiye kumva ndashaka kuba Yezu bimfashemo
mu izina rya Nyagasani Yesu ndagutabaje, ncira ingoyi zose zambuye mu izina rya Yesu, maze urebe ko atari bubikora uyu munsi. Ibangura ribwirwe aho ariyumvira, hatutazagenda ubeshya ngo hari umupadiri rero ngo icyaha cye cya mbere ngo ni ubusambanyi, ibindi byaha ntibibaho. Ntukambeshyere, niba icyo cyaha wari cyo kikubangamiye kireke, ariko reka kuvuga ngo nicyo mvuga gusa. Aya tujya twumvikana, abizi ko se ibiyiranga mu buzima bwabo kubeshya biri mu bya mbere. Urimo urambeshyera rero, urimo urambeshyera aho kugira ngo uhinduke umenye Yesu Kristo ukuri. Oya mupadiri avuga ubusambanyi gusa, ntuzi nuko nakubwiye Yesu. Ega gahinda umuntu nyine ashaka guhinduka nta buri byo yitwaza kugira ngo agume yikorera ibye, ariko igihe kizagera ubibazwe. nta kazi kawe. Bikira Mariya rero uyu munsi arimo aragutakira apfukamye imbere ya Yesu ati mwana wanjye rwose wahindura iyi muntu, umva ijwi rya Yesu hindura. Umva amagambo ya Pawulo intumwa aze kuva uyu munsi uzinukwe ibyo byaha byose mu izina rya Nyagasani Yesu. Bikira Mariya kubere mamari aberekeze muri urwo rugamba rwo gutsinda ibibi. Urabona koko ibi bihe turimo ari byo gusambana, ibihe turimo n'ibyo kwangana, ibihe turimo n'ibyo gusinda, n'ibyo kureba porno. Ntabwo bishoboka. Nyagasani Yesu Kristo arakureba n'impuhwe, hinduka mu izina rya Nyagasani Yesu. Nuko Pawulo intumwa yera ati yuzwe Roho Mutagatifu adaca ibintu ku ruhande nkuko abantu bamwe bigisha bakata aho gukubita ikibi mu cyico mu izina rya Nyagasani Yesu. Mwebweho bavandimwe mwahamagariwe ubwigenge. Umva iryo somo wiyambaza Bikira Mariya, urabyumva? Kuko icyemezo ushobora gufata kano kanya gishobora guhinduka amateka yawe kandi kigahindura y'abantu benshi, urabyumva? Niba uri umugore wakira abantu bose ngo musambane uyu munsi ukinze urugi rwawe, ubwo sinshatse kuvuga ibindi bintu, harokoka abantu benshi, abo ngo bose bakuganaga bagiye kugwa mu nyenga, bashobora gufata ikindi cyemezo cyo kubakiza. Wowe wabuzaga abantu mahoro mu rugo utukana, cyane cyane muri iyi minsi abantu begeranye cyane, uyu munsi uvuze uti ururimi rwanjye rugiye gutanga imigisha gusa, ubuzima bwahinduka kuri benshi. Ngaho tega amatwi, mwebweho bavandimwe mwahamagariwe ubwigenge. Gusa rero ubwigenge ntibukabera umubiri urwitwazo, ahubwo mwabera undi umugaragu mugirirana urukundo, kuko amategeko yose abumbiye muri iri jambo rimwe rukumbi ngo uzakunde mugenzi wawe nkawe ubwawe. Naho niba mushihana mugacagagurana muramenye ntimuzamarane. Mureke mbabwire, Roho nabayobore nibwo mutazakora iby'umubiri urarikira. Kuko umubiri urarikira ibirwanya roho, na roho igakurikirana iby'umubiri wangira. Ibyo byombi rero birazirana. Ibyo byombi birazirana, ku buryo namwe mutagenza uko mwishakiye. Ibikorwa by'umubiri birigaragaza: ubusambanyi, ubuhabara, ubwomanzi, gusenga ibigirwamana, kuroga, kwangana, gukurura intonganya, ishyari, uburakari, kwikuza, amazimwe, amakimbirane, inzika, ubusinzi, ubusambo n'ibindi nk'ibyo. Ntawe bivuga ngo abirangize. None humva ayo magambo akurikiye. Ndababuriye nk'uko nigeze kubibabwira, abakora bene ibyo nta murage bazahabwa mu bwami bw'Imana. Uravuga ngo urasambana ntacyo bitwaye, uzabona aho nibere muri Yesu. Naho imbuto ya Roho Mutagatifu ni urukundo, ibyishimo, amahoro, kwihangana, ubugwaneza, ubuntu, ubudahemuka, imico myiza, kumenya kwifata.
nta tegeko ribuza imigirire nk'iyo. Abakristo Yesu babambye ku musaraba umubiri wabo n'ingeso mbi ndetse n'irari. Niba tubeshejweho na roho ntituyoborwe na roho. Abanyagalati 5 umutwe umurongo wa 13 kugera kuwa 25. Nawe rero ufata icyemezo umuvandimwe, Bikira Mariya bigufashemo rwose ubuzima bwawe buhinduke. Hinduka umuvandimwe, hinduka. Ese ubwo bibwira ko Bikira Mariya amasengesho ye atarimo kugufasha? Ese bibwira ko Yezu Kristo yigize umuntu akina? Muvandimwe, mu izina rya Yesu ndakwinginze rwose, fata icyemezo cyo kuba umukirisitu, fata icyemezo cyo kuba Yezu. Kuri uyu munsi Bikira Mariya yavuze ati ndi umuje wa Nyagasani. Byose bimbeho uko bivuze, nawe uvuze ati Nyagasani Yezu, kuva none sinzongera gusambana, gusinda, kwangana, kurwana. Ibi byose wakoraga ubifashe hasi, ukurikire Yezu. Nkuko Pawulo intumwa nanone abivuga mu Banyefezi umutwe wa 5 umurongo wa 1 kugera ku wa 14, aho arangiza avuga ati kanguka usinziriye, haguruka uve mu bapfuye, Kristo Yezu akumurikire. Haguruka uve mu bapfuye. Reka rero hamwe na Bikira Mariya twiyambaza izina rya Yezu, maze uwo Yezu akure mu bapfuye aho bose bishwe n'ubusambanyi, akiza abarwayi, aho imbaraga abavuga ko nta mbaraga bagira zo gukora ibyo basaba, kandi izo mbaraga zitwa Roho Mutagatifu, maze ubuzima buhinduke kuri benshi ndetse no ku isi yose. Yezu ni muzima, reka tumuhamagare.
Yezu rero ni izina rikiza, turabizi, nta n'indi twahawe, yewe nta n'irindi tuzahabwa, nta rindi ryarigeze ritangwa. Ni Yezu, ni Yezu, ni Yezu. Hari rero abagiye baririmba Yezu, ariko mu by'ukuri si ngombwa ngo hakoreshwe n'indirimbo, amagambo arahagije. Yezu, Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu, Nyagasani Yezu. Hari abakristo bo muri paruwasi ya Byimana rimwe baririmbye akaririmbo bavuga Yezu, bishimye bizihiwe, kanyuze umutima. Cyangwa se abangaba Yezu wangeza indirimbo zivuga Yezu tuzikunde, tunazana tuzamamaze, izina rya Yezu rivugwa riririmbwe. Yezu, Yezu, Yezu. Genda ushake muri YouTube indirimbo zivuga izina rya Yezu, aho arizo wirirwa wumva hamwe na Bikira Mariya. Nguwo Yezu rero, reka dukomeze tumuririmbe twifatanyije na Bikira Mariya, tumwite Yezu nkuko Bikira Mariya yahabwa ubutumwa, natwe twumve ko ari ubwacu, maze izina rye turigeze ku mpera z'isi. Yezu, Yezu, Yezu. Ndakuramutsa Mariya, wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Mubyeyi Bikira Mariya, dusabire kumenya Yezu uyu munsi, duhinduke, dusabire abarwayi gukira, abagize ingorane ubahumurize muri Yezu Kristo umwana wawe, maze Data ahabwe ikuzo na Roho Mutagatifu arushaho kubasendera. Utwumve mubyeyi Bikira Mariya, mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo umwana wawe, muri Yezu Kristo umwana wawe. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga uriduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amen. Aho rero twatangiriye
sinigeze mpimbuka. Ubuzima burakomeje hano i Madrid. Reka turangize dusabira uyu mujyi nawo uncumbikiye, kugira ngo indwara iwugarije amasengesho y'umubyeyi Bikira Mariya awukingire, kuko harimo harapfa abantu benshi kandi ntawe uhambuwe, ntawe ushyinguruwe. Bikaba ari ibintu biteye agahinda. Umubyeyi Bikira Mariya asabira uyu mujyi, asabira iki gihugu n'isi yose, bose babone Yezu Kristo umwana we, babone Yezu Kristo umwana we. Ndakuramutsa Mariya, wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Ngo Bikira Mariya rero ni mama wawe, umukunde, umukundisha abandi, uzagira amahoro ya Yezu Kristo. Nta wundi uzakwereka Yezu nka Mariya, ntawe. Nta wundi umuzi nka nyina. Ninde soza umwana we kurusha nyina? Gaho rero mwisunga usanga Yezu, urindura ingeso mbi mu buzima bwawe, uhindura amateka yawe n'ay'abandi. Nyagasani Yezu umwana wa Bikira Mariya nabane namwe. Ushobora byose abaha umugisha, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.